Hello, Rirguema Solutions. Inshuti bakunzi ba Rirguema Solutions YouTube channel. Uyu munsi ndabasuhuje cyane aho muherereye hirya no hino ku isi. Muduhereye hano mu Rwanda, duhereye i Burundi, East Africa yose, Kenya, Uganda, Burasirazuba bwa Congo, za Tanzania. Tukagana mu majyepfo ya Afurika, tukagana mu burengerazuba, aho abantu bose bashobora kumva ururimi rw'Ikirundi n'Ikinyarwanda. Tukambuka hakurya y'amazi magari muri Amerika, Canada, tukajya i Burayi, tukajya muri Australia n'ahandi hose mu burasirazuba bwo hagati, za Dubai. Mwese ndabasuhuje cyane, ndabakunda. Uyu munsi nabazaniye video y'umwaka. Video y'umwaka igucitse birarangiye. Uyu munsi ikiganiro cy'uyu munsi nabateguriye ni amategeko 15 amafaranga agenderaho. Twibuke ko ibiganiro byacu bigamije kuvana umubare munini w'Abarundi n'Abanyarwanda cyangwa se abavuga izo ndimi zombi aho baherereye hirya no hino ku isi, kubavana mu bukene bakazamuka bagatera intambwe ibaganisha mu bukungu n'ubukire butajegajega. Dukurikije rero inama nyinshi tugirwa mu biganiro byose byatambutse aha ngaha, ujye usubiramo kenshi ikiganiro kirebe akantu wumvise ukagenda ukapuratike, aho bikugoye niyo mpamvu duhari uze muri consultation tugufashe tukubwire uko ubigenza. Niba ugeze ahantu ukabona biranze, tukubwire uko ubigenza bikemera nk'uko n'abandi bose byemera. So, amategeko 15 agenga amafaranga. Niba ushaka kuyatunga, niba ushaka kugera ku bukire butajegajega, ayo mategeko uko ari 15 uzayubahiriza. Ubwo uri mushya rero, ku bashya bose tubahaye ikaze kuri Rwema Solutions. Mwibuke subscribe, mukore ku nzogera ya notification, muhitemo ibiganiro byose, ibitari byo muratakaye rwose. Mufashe abandi bantu mukora kuri share, mubisangize abandi, mukande like, muze muri comments mutubwire uko mubitekereza, mutusabe inama, mutugire namwe inama z'uko twakwameliyora ibi biganiro bikarushaho kubanogera. Tudatinze rero, reka mbabwire ko abantu benshi bemeza ko amafaranga ariyo atuma ibintu byose bikoreka kuri iyi si, abatuye isi bagashobora kugira imibereho myiza, bityo bakabasha kuyirukankaho uko bwije n'uko bukeye kugira ngo bayatunge. Amafaranga kandi nubwo bimeze bityo ntajya yita ku bwoko bwawe no ku nkomoko yawe, ntajya yita ku isano ugirana n'abandi, ntajya yita mu gihugu ku gihugu wavukiyemo, kandi ntashobora kwita ku buryo wigirira icyizere, ku buryo wiyitaho, ku buryo witaye ku muryango. Oya, amafaranga icyazi ni kimwe, cyangwa se urayatunze cyangwa se ntayo ufite. Ibyo ngibyo nicyo kintu amafaranga azi gusa. Icyo ugomba gukora rero wowe ni ukumenya amategeko n'amabwiriza akurikizwa iyo umuntu ashaka gutunga amafaranga, cyangwa se iyo umuntu ashaka ko amafaranga amuyoboka. Ikintu bamwe rero cyangwa benshi muri mwe batari bazi mbere yo kureba iyi video, ni ukuntu amafaranga ameze nk'ishyamba muri sosiyete. Ishyamba ni ibiti byinshi, buriya amafaranga niko ameze muri sosiyete.
haraho ari ishyamba ry'inzitane, haraho ishyamba ry'igiti kimwe kimwe, hari n'ahari ubutayu rwose hatari ishyamba n'igiti na kimwe. Cyangwa se rero iyo ubashije kumenya ibi byose ndimo nkubwira, nibwo ushobora kuba rero umwe mu bayatunze, cyangwa se undi uhora yifuza abona abandi bayafite, we ntayafite, akaba yibaza ati njyewe se nacumuye iki ku Mana? Uyu munsi reka mbasangize rero ayo mategeko uko ari 15, si yo yonyine, hari n'andi, ahubwo ni ukubera igihe tuba dufite, kandi tuba tugomba gukora ikiganiro utari burambirwe. Ubwo rero itegeko rimwe rigucitse, mu yandi menshi tutari buvuge, ubuhombye rwose ibintu byinshi. Itegeko rya mbere ni ryo duhereyeho. Amafaranga ntajya ahindura umuntu. Itegeko rya mbere, amafaranga ntajya ahindura umuntu, ahubwo yerekana neza uwo muntu ari we. Uti bite n'iri tegeko? Umuntu uzamumenya neza uwo ari we igihe afite amafaranga cyangwa se nta namba afite. Uzamenya neza umuntu ugira ubuntu iyo yaguye ku mafaranga cyangwa se ntayo afite. Uzamenya neza umugome, uzamenya neza umwicanyi ari uko yabonye amafaranga. Uzamenya neza umukristo nyakuri ukiranuka muri byose ari uko yabonye amafaranga cyangwa se nabwo yayabuze. Byose birimo kwereka amafaranga ameze nk'umuriro. Umuriro iyo utwika uhita umenya icyo utwitse icyo ari cyo, cyangwa se esanse aho itwitse uhita umenya neza agaciro n'imbaraga zayo. So ntabwo rero amafaranga ahindura umuntu, ahubwo amugaragaza neza uwo ari we iyo yayabonye cyangwa se yayabuze. Uzitegereza iruhande rwawe, uzitegereza aho ugenda, byose uzamenya neza umuntu uwo ari we kubera ko afite cyangwa adafite amafaranga. Ngiryo itegeko rya mbere mu bijyanye n'amafaranga. Irya kabiri rero, uramenye, ntuzigere ukoresha amafaranga udafite. Niryo tegeko riri fondamental. Niryo tegeko, turaza no kubona irindi muri ya 15, turabona abiri y'ingenzi cyane ukurikire ntugire irigucika. Iri rya kabiri, uramenye, ntuzigere na rimwe ukoresha amafaranga udafite. Ni gute rero abantu bakoresha amafaranga badafite? Niba ushaka kwibera umukene wa burundu, uzajye ukomeza ukoresha amafaranga udafite. Bakoresha bate amafaranga badafite? Muri ibi bihugu biri mu nzira y'amajyambere, cyane cyane ku mugabane wa Afurika no muri Aziya, bimwe na bimwe ni ukujya gusaba ya madeni mabi twise mu kiganiro kimwe mu nzira 15, gusaba amadeni mabi twise amashitani atukura. Amadeni mabi twise amashitani atukura. Icyo gihe ayo madeni urayafata ugakoresha nyine amafaranga udafite, bikazagusaba gukoresha imbaraga nyinshi cyane ubona ayo mafaranga, nanone wongeyeho n'inyungu zayo, mu gihe uzaba ukeneye ayandi mafaranga kandi yo kugutunga, yo kukubeshaho. Ideni ribi ni ikintu umuntu yikururira akagikonsomamo ibintu, cyane cyane rimwe na rimwe atanakeneye, kugira ngo
abashe kugaragara neza muri sosiyete. Pride. Kenshi ibyo abantu benshi barabikora bakakoresha amafaranga batari babona atari ayabo, bikazababera umutwaro munini mu gihe kizaza. Iryo itegeko rya kabiri, iyi niyo mpamvu nyamukuru cyangwa se y'ingenzi ituma abantu benshi cyane bibera mu bukene igihe icyo ari cyo cyose. Nta mu bakene benshi bariho nuko iri tegeko baba bararyishe. Ikosa si ubwo ni iryandi. Ikosa bamwe babyegeka ku bitangazamakuru. Ibitangazamakuru byamamaza ibintu byinshi cyane bizamura ukwifuza k'umuntu, agahita yumva icyo kintu bamamaje agomba kugitunga kandi kitari mu bushobozi bwe na gato. Agahitamo kujya mu mashitani atukura. Hanyuma twari twavuze ku bihugu biri mu nzira y'amajyambere, ariko hari n'ibyateye imbere. Mu bihugu byateye imbere nka Amerika, za Canada, Iburayi, niho haba abakene benshi bateye agahinda kurusha ahubwo muri ibi bihugu byacu turimo twita ko bikene. Kubera iki? Bagira opportunities mbi nyinshi, harimo icyo bita credit card. Ya credit card aho umuntu ashobora gukonsuminga mu iduka cyangwa muri supermarket cyangwa ku isoko, ugakonsuminga amafaranga menshi cyane kandi ntayo ufite kuri banki, kubera gusa ko ufite cya kintu bise credit card. Ukagenda ukageza kuri limite, hari n'abayirenza. Ukwezi rero kugakurikiraho aho ugomba kwishyura ya mafaranga, nuko wagira ibyago ukayabura. Ukayabura kubera iki? Kubera ko source zakamye, aho wayakuraga hakamye cyangwa se hahagaze cyangwa se havutse n'ibindi bibazo byinshi biri priorities bisaba amafaranga menshi, nuko ugaferinga ugatakaza amanota menshi akwemerera gutunga credit card cyangwa se akwemerera kuzabona n'irindi deni mu bundi buryo butandukanye. Igiza noneho igihe kiza cyagera cyo gusaba ideni ukaribura. Abandi rero tubonye ko bamwe babyegeka ku bitangazamakuru, hari ababyegeka noneho ku mashuri. Ku mashuri ngo narize ngomba kuba mfite ibi n'ibi kandi nta mafaranga ufite. N'amafaranga wigiyeho ahubwo yari amadeni. Nanone karangiza kwiga ubonye akazi ugahita wirukira mu yandi madeni ngo akazi kazishyura. Bibi cyane, bibi muvandimwe. Inshuti ukurikiye iri tegeko uryitondere cyane. Kirazira, itegeko rya kabiri, kirazira gukoresha amafaranga utarafata mu ntoki gutya. Kirazira kwishora mu mashitani atukura twabonye ariyo madeni mabi. Kirazira na rimwe ujye ubyumva wite ku ndangagaciro z'umuntu ushaka gutunga amafaranga no kugera ku bukungu butajegajega. Kirazira, kirazira, kirazira. Burya iyo uguze nka smart TV cyangwa smartphone iPhone 12, abazitunze mumanika agatoki turebe. Urabizi neza ko itari mu bushobozi bwawe. Ikintu ukoze utanzeho igitambo ejo hawe hazaza, kugira ngo ugire ishema uyu munsi, ejo rehaza rero ejo nihagera uzaba ukeneye ayo kugutunga ejo, ukeneye kandi n'ayo kwishyura ya smartphone cyangwa se ya smart TV. Tutirengagije n'inyungu zayo zirushaho kuremera uzaba udafite.
cyane cyane ko source aho uvoma amafaranga hashobora kuzaba hahagaze cyangwa se hatigeze hiyongera na gato. Nyamara dépenses zo na besoin byo byiyongereye cyane agaciro k'ifaranga ko katiyongereye n'umukoresha wawe niba uri umukozi ataguhembye ayandi menshi. So reka tusoreze dusubike kuri iyi ngingo, kuri iri tegeko rya kabiri rivuga ngo kirazira gukoresha amafaranga utarabona. Dusubikira aha, ahubwo twatake itegeko rya kane rivuga ngo reka kwiruka inyuma y'ifaranga, ahubwo ube rukuruzi ikurura ifaranga. Ngiryo itegeko rya kane. Amafaranga, hari ibintu nigeze kubabwira ngo ibintu amafaranga akunda ukabikora agahora kwiruka inyuma, tujya tubibona liste yabyo ku bantu baba baje muri consultation. Ibintu ukora amafaranga akakwiruka inyuma, n'ibindi bintu wakora cyangwa utakora, ibintu ukora cyangwa utakora amafaranga akakwanga urunuka kandi akaguhunga ntuzozigere uyabona. Kuri iri tegeko rero rya gatatu riragusaba guhagarika kwiruka inyuma y'amafaranga, ahubwo ukaba rukuruzi ikurura amafaranga. Ni gute umuntu aba rukuruzi ukurura amafaranga? Tubibona birambuye nabyo muri consultation. Ugomba kugira ubumenyi kandi ukagira n'imyifato n'imyitwarire imbere y'amafaranga runaka. Inyifato runaka ku mafaranga, cya bintu ugomba gukora cyangwa kudakora amafaranga agahora kwirukaho, cyangwa se ukabikora ugakora biriya akaguhunga kandi akakwanga urunuka. Ibyo bintu ugomba kubimenya ukabimetriza ukabyibikaho kugira ngo umenye uko ugendana n'amafaranga yawe. Ikindi rero ugomba kumenya ni ukumenya itandukaniro, ni ukumenya ko ibyo ngibyo bikurura amafaranga n'ibituma amafaranga guhunga ari byo tandukaniro ry'umukonsumer, umukonsomateur, ndetse n'umuntu ukreya amafaranga, umuntu ukreya ibifite agaciro, umuntu ufite agaciro, ufite ubumenyi, ufite indangagaciro zikurura amafaranga atandukanye. Ugomba kumenya aho atandukaniye n'umuntu noneho twita consumer cyangwa value creator, aho batandukaniye abo bantu uko ari babiri, ukamenya uwo ugomba kuba we n'uwo utagomba kuba we. Apana kuba muri moyen terme, kuba mo hagati, kuba kazuyazi. Turagiye rero tugeze ku itegeko rya kane rigenga amafaranga. Ugomba gushora igihe mbere y'uko ushora amafaranga. Abantu benshi usanga bataka, turashaka amafaranga yo gushora, turashaka igishoro, turashaka ABCD, turashaka. Ntabwo ari byo. Aho gufata ahubwo igishoro ufite umuntu yavukanye, twese twavukanye amasaha 28 ku munsi, tukaba tumara kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwose dusinziriye, hanyuma bibiri bya gatatu bindi bisigaye akaba ari ibyo kubyaza icyo gihe umusaruro. Abantu benshi bazi gushora igihe cyabo bashaka ubumenyi,
bwo kwiga ikintu gishya kibyara amafaranga. Abandi bo bagakoresha igihe bagipfusha ubusa mu bintu bibatwara amafaranga. So ni ko iri tegeko rero rimeze, ni nako riteye. Utandukanye n'u bitewe n'ibyo ukora, ufite urumwe cyangwa ururiya muri abo babiri. Ufata igihe cye agishakamo ubumenyi bumushoboza gukora ikintu kibyara amafaranga, n'undi agakoresha igihe cye atakaza ahubwo amafaranga menshi mu bintu bitandukanye. So ugomba kubyitondera rero, ukamenya uburyo bwiza bwo gushora igihe cyawe mbere yuko ushora amafaranga. Niba ukennye uyu munsi, ntabwo impamvu ari uko nta mafaranga ufite, ahubwo impamvu nyamukuru ni ukubera yuko utazi gushora neza igihe cyawe mu bibyara amafaranga, mu bifite agaciro, kuko ikintu gifite agaciro ni nacyo cyonyine kibyara amafaranga. Turagiye rero twihuse cyane, tugeze ku itegeko rya gatanu rigenga amafaranga. Uko wiga byinshi ni nako winjiza amafaranga menshi. Kwiga mu Cyongereza learning. Learning dufashe learning, ngiye kubyandika, mwihangane gato, tugiye kuzabona tablo tujye twandikaho buri kantu kose hariya inyuma, niho nzayimanika. Learning ku batazi uko byandika ni inyuguti ya LLEARNING. Dusibye iriya ya mbere yabanza learning, hasigara earning. Uko wiga byinshi ni nako winjiza amafaranga menshi, kuko bya bintu wize ntabwo ubyiga gusa muri ubu bumenyi dutanga hano, bitandukanye n'ibyo umuntu yiga mu ishuri. Nubwo mu byo twiga ku ishuri nabyo harimo ibishobora kubyaza amafaranga, ariko sanasana ibintu twigira hano umaze kubyiga usiba iriya nyuguti ya mbere ya L, hagasigara earnings, ni ukuvuga hagasigara kwinjiza amafaranga gusa. Kwegeranya ubumenyi rero bwinshi bushobora kubyara andi mafaranga nicyo iri tegeko rigamije. Ukaryitondera, ukarishyira mu bikorwa, ugatunganirwa. Twageze rero ku nama nyinshi zibonekamo amwe muri aya mategeko. Learning, niba ngusaba kwiga, ndashaka cyane cyane ko usoma ibitabo. Ndakurekomanda igitabo tuzasomera hamwe kuri iyi YouTube channel cyitwa The Richest Man in Babylon, umukire kurusha abandi muri Babiloni. Cyanditswe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na gatanu. Ubumenyi bukirimo ndabugutuye, na n'uyu munsi buracyatuma isi yikaraga. Ikimbabaza ni uko hari umuntu wavuze ngo uhisha Umunyafurika amuhisha mu gitabo. Uhisha Umunyarwanda n'Umurundi ibifite agaciro abihisha mu gitabo. None se murakunda gusoma? Ese murakunda kureba iyi video ikaba yarangira? Dore tuhora tubinginga ngo kora subscribe, kandi ibiganiro byinshi nk'ibi byiza bihora bigucika. Ukareba uturongo tubiri dutatu ukaba urarekeye, urarambiwe, kandi wenda icyari bukugirire akamaro kiri mu nteruro ikurikira. Ibuka ikiganiro cy'ubushize ngo ubwenge ni igisigara mu mutwe umaze kwiga. Twakomeje tugeze ku itegeko
rya gatandatu itegeko rya gatandatu riravuga ngo uramenye ntukabe umugaragu w'amafaranga ahubwo ube umugenga wayo. Abantu benshi ni abagaragu b'amafaranga bahora bayiruka inyuma, rirajyana rya rindi ryo rikubuza kuyiruka inyuma, ahubwo ugasabwa kubarukuruzi iyakurura. Niba harabayeho ubucakara buruta ubundi ku isi, nubwo kwiruka inyuma y'amafaranga. Kuko wiruka inyuma y'amafaranga niko ashyiramo umuvuduko aguhunga, kandi ibi bigaterwa n'ibikorwa ukora bituma nyine ayo mafaranga aguhunga, cyangwa se niba ushaka kuyamasteringa akaba ariyo aba umugaragu wawe, hari ibikorwa bindi ugomba gukora kugira ngo yo aze akwiruka inyuma. Twagiye n'itegeko rya karindwi, ugomba kureshya amafaranga, ni extension y'irya gatandatu. Ugomba kureshya amafaranga, siyo agomba kugushuka. Agomba kukubera igikoresho ukoresha wakimira ibindi bikoresho bibyara amafaranga, ntabwo ariyo agomba kukureshya, ntabwo ariyo agomba kugushuka. Abantu benshi barambaraye mu mworera w'ubukene kubera abashukwa n'amafaranga. Irya karindwi ni iryo ngiryo, rekeraho gushukwa n'amafaranga, ahubwo yareshye. Iyi yari extension y'itegeko rya gatandatu. Itegeko rya munani, amafaranga ntiyera ku biti, ahubwo kereka cyakora uhinze igiti cyiza cyera amafaranga, byo byashoboka. Ibi bintera kwibaza, amabanki menshi ahora afungura amashami, amabranche. Ibi biravuguruzanya rero n'iri tegeko. Niba amabanki ahora afungura amashami hirya no hino, ni ukuvuga ko amafaranga yera ku biti, noneho bagafungura n'amashami yabo. Ariko rero nyenda kubwira ngo amafaranga yera ku biti iyo wateye ibiti byiza byera amafaranga koko. Ibyo biti rero bikaba nabyo bibaho, ukwiriye kumenya ubwoko bw'ibyo biti ugahitamo ubwiza, ugakurikiza process binyuramo kugira ngo icyo giti cyere. Buri muntu wese, ni nk'ubuhinzi busanzwe, umuntu wese wahinze igiti cy'imyembe azi neza igihe byamutwaye guhera igihe yahingaga urubuto rw'umwembe cyangwa se urugemwe kugeza igihe yatangiriye kurya, kumva uburyohe bw'umwembe wa mbere weze kuri icyo giti. Mbere ya byose rero, ni imbuto zigomba gushakwa zaboneka, ugashaka ubutaka bwiza, ubutaka bwaboneka, ukarima, ugahinga, wamara guhinga ukavomerera, wamara kuvomerera ugatera ifumbire, ushyiraho ifumbire, ugashyiraho ifumbire ukarinda ibyonnyi, ugatera imiti yica udukoko, ukabirinda abajura n'ibindi byonnyi byose, kugeza igihe imyembe yeze, ugatangira ugasoroma, ihiye neza ukarya ukabona wakumva uburyohe. Ibi ni nako bigenda rero mu mafaranga. Nubwo igiti cyaba ari kirekire gute, cyanyuze muri iyi prosesi yo gutangira ari urubuto n'urugemwe, menya rero gushaka imbuto nziza n'ubutaka birajyanirana bwo kuzihingamo. Isi yose rero yuzuye imbuto, ariko abantu ntibazi izo mbuto izo ari zo, kandi imbuto ni ikiri mu mutwe wawe. Icyo washyize mu mutwe, igitekerezo kibyara amafaranga, ariko nta na rimwe amafaranga yari yabyara igitekerezo. Mubyiteho kandi mubyitondere. Tugeze rero ku itegeko rya cyenda, ntukemerere amafaranga yawe kurambirwa ahantu ari. Amafaranga akunda gutembera, amafaranga akunda kwimurwa ava hano yigira hariya.
umuntu wese bimwe mu bintu 15 nzakubwira muri consultation umuntu akora amafaranga akamuhunga iteka harimo kuyabika akaguma ahantu hamwe kuyabika kuri konti bloke kuyabika kuri konti kuyabika mu mufuka kuyabika munsi ya matera arabyanga cyane amafaranga faranga akunda kwitemberera menya rero sorti nziza amafaranga akunda kujyamo nawe ubigenza utyo byari itegeko rya 9 irya 10 nanone riri fondamentale nababwiye abiri ari fondamentale irya 2 niri rya 10 tugezeho imenyereze gukoresha amafaranga make kurusha ayo winjiza ubigire umuco ubifate mu mutwe ubikore gutyo iri ni ryo tegeko rindi ry'ingenzi muri 2 nakubwiye muri aya 15 benshi birengagiza bakishora muri ya mashitana tukura bigatuma birangira kwishyura bigoranye kandi bashyiraho n'inyungu z'ubukererwe n'izisanzwe ubwazo bikananirana kwishyura gerageza rero ujye ukoresha amafaranga make cyane kurusha yo winjiza nibwo uzaba wubahirije ikintu cy'agaciro itegeko ry'ingenzi muri aya 15 rya 2 rigendanye n'iryo nakubwiye kuri nimero ya 2 itegeko rya 11 ntararigeraho ndagukangurira ngushishikariza gusoma igitabo cyitwa Money Master the Game cya Tony Robinson uzanasome n'icyitwa The Millionaire Fast Lane cya MG DeMarco ibyo bitabo uko ari 2 nubikunda uzabisome uzakuramo ubumenyi buhagije gatuma utunga amafaranga nawe ukayanezererwa tugeze ku rya 11 amafaranga n'umusirikare ni igisirikare nizo ngabo zawe niyo ministeri zigize ministeri y'ingabo niyo eta major mu buzima bwawe bwa buri munsi buryo iyo utakaje idolari rimwe n'umusirikare mutoya utakaje ufite ipetiritoye idolari rimwe akadolari ka 5 n'umukaporali akicumi ni serija akamakumyabiri ni lietona akamirongo 5 ni major inoti y'ijana ni generali ufite kwanza ba generali rero bangahe mu gisirikare cyawe ufite ba major bangahe ufite abarwanira mu kirere bangahe abo ku butaka abo mu mazi aba marine bangahe so amafaranga ni igisirikare nizo ngabo zawe menya neza ko akurinda ibibi byinshi cyane waba utayafite nawe ukaba uri exposed ku bibi byinshi cyane byana guhitana bibaye ngombwa menya neza kwita ku mafaranga yawe kuko nibo basirikare nicyo gisirikare cyawe nizo ntwaro zikoreshwa mu guhangana n'umwanzi abazi neza rero imikorere y'igisirikare gihora cyiteguye kugaba ibitero aho hari umwanzi no kuzana iminyago ugomba rero niba amafaranga y'abasirikare bawe kumenya uko ubagabamo ibitero kandi bakazana iminyago ariyo mafaranga yandi cyangwa ibindi bintu bifite agaciro ko kwinjiza andi mafaranga niko iri tegeko rivuze 12 inshuti nziza zituma uba umutunzi w'amafaranga naho inshuti mbi zikuganisha mu rwobo rw'ubukene gusa mbwira inshuti 5 mugendana mubwire iya 6
mbwira inshuti zawe, ubwire uwo uriwe. Uko wikurura ku bantu b'imico mibi birangira bakwanduje iyo mico yabo mibi, iyo mico yabo mibi ikakumaraho amafaranga. Mu gihe wiyanduza inshuti nziza zigatuma nazo zikwanduza imico yazo myiza, ariyo bitekerereze, ariyo mikorere, ariyo myitwarire ituma amafaranga yinjira, ukabona uko yinjira iwabo nawe bikakwanduza, nawe ugatangira kwinjiza amafaranga. Menya rero kuhitamo inshuti, menya inshuti mugendana zikunambaho, nawe ukazinambaho, niho uzamenya icyo amafaranga ari cyo, akakuyoboka, akakwirukaho, ukarekeraho kuyirukaho. Itegeko rero rya 13 tugezeho, amafaranga azakemura ibibazo byawe bitari byose. Amafaranga azakemura ibibazo byawe bitari byose, ntacyo arengejeho, nta n'icyo agabanijeho. Amafaranga ntabwo ari evil nk'uko abantu benshi babitekereza. Yafate nk'igikoresho kigomba kuba mu rugo kugira ngo gikoreshwe mu kuzana ibindi bikoresho no gutuma ugira ibindi bikoresho ahubwo by'ingenzi mu rugo rwawe, cyangwa mu buzima bwawe, cyangwa mu mibereho yawe yindi. Uyafate nk'uko isafuriya ihari ngo iteke, witekeremo. Uyafate nk'uko ufite inyundo yo gutera imisumari, kuko ntiwakoresha amafaranga utera imisumari. Buri kintu cyose kigira agaciro n'akamaro kacyo, n'amafaranga n'ubwo buryo aba mu rugo. Akemura ibibazo byinshi, hari ukurya, hari kwishyura amafaranga y'ishuri, hari ukwivuza, hari ukugura ibikoresho n'ibikenewe nk'imyambaro, no gutunganya aho urara, aho utuye, n'ibindi n'ibindi. Akoreshwa muri transport, kukuvana hano ujya ahandi. Akoreshwa mu bindi bintu bitandukanye, ariko ntabwo ashobora kukugurira ibitotsi igihe ubikeneye. Ntiyakugurira urukundo, so ntabwo amafaranga ari kamara. Niyo mpamvu muzabona abantu benshi babakire bahorana agahinda, bababaye, nuko batamenye itegeko rikurikira ngiye kukubwira, ari ryo rya 14. Hariho abantu bafite amafaranga, hakabaho n'abantu bafite ubutunzi burenze urugero. Hariho abantu bafite amafaranga, hakabaho n'abafite ubutunzi burenze urugero. Icyo twita ubukire ni cya gihe mu buzima bw'umuntu aba nta kindi kintu yifuza, byose yarabigezeho, cyane cyane akaba yarahagije inkingi eshanu zikurikira. Hari cyangwa esheshatu, hari mu buryo buri emotionnel, hari mu buryo hari mu buryo buri intellectuel, hakaba uburyo buri physique, hakaba uburyo bwo mu mibanire y'abantu n'abandi, mu rukundo, hakaba uburyo bwa finance, hakaba no mu buryo bw'igihe, ubwigenge ku gihe. Icyo gihe izo nkingi wazujuje, nibwo tukubara nk'umutunzi, tukubara nk'aho wabonye amafaranga ahagije nta kindi kintu. Amafaranga y'umurengera ushobora, nta kintu na kimwe mbese wakenera ngo ushobore kukigura. Niyo ntego buriya abaharanira ubutunzi n'ababwirukaho buri munsi, cyangwa nabo bwirukaho baba bakurikiye mu mibereho yabo. Reka turebe rero itegeko rya 15, ari naryo dusorezaho si yose nk'uko twabivuze. Itegeko rya 15 riravuga ngo ibihembo byawe mu buzima bwose bihwanye kandi bizahora bihwanye iteka n'agaciro uha n'umubare w'abantu wongerera agaciro ukemurira ibibazo uha serivisi. Niba ufite abantu 10 ufitiye akamaro ukemurira ibibazo, babantu 10
ntabwo ubibakemurira ku buntu, nabo bazana iki amafaranga yishyura za serivisi na bya bicuruzwa uba wabahaye. Ntabwo rero uzinjiza kimwe n'umuntu ufite miliyoni y'abantu. Gerageza niba uri umucuruzi, itegeko rirareba cyane abacuruzi n'abatanga serivisi hirya no hino hatandukanye. Gerageza wongere umubare wabuha izo serivisi cyangwa izo products. Wongere umubare uko umubare urushaho kuba mwinshi, uko wameliora karite y'icyo uha umuntu, uko wameliora serivisi uha uwo muntu, bizatuma arushaho kugukunda, bizatuma arushaho kukururira abandi bantu benshi, bitume nabo biyongera mu mubare wabo wongera agaciro ku buzima bwabo, bityo amafaranga arusheho kukugana yiyongera aba menshi. Ngaho rero tugeze ku musozo w'iki kiganiro. Nibwira yuko mwagikunze ikiganiro cy'umwaka, iyi ni video y'umwaka nkoze. Umuntu wese uzashobora gutekereza buri gihe uko ashaka amafaranga, buri gihe uko ayafite, buri gihe uko agiye kuyarekura, agatekereza kuri buri nama, kuri buri tegeko rigenga amafaranga muri izi kwa 15 maze kubabwira, nta kabuza azarushaho kwikururira amafaranga menshi muri uyu mwaka no mu gihe kizaza. Ngaho rero ndabakunda, mbibutse ko mukwiriye kukurikirana izi video mwakoze kuri subscribe. Mbibutse yuko ari byiza gukora share, ari byo twita partage, kugira ngo bigere no ku nshuti yawe imwe cyangwa nyinshi izishobora. Kandi waba utanze umusanzu ukomeye, abantu byibura 10 mu nshuti zawe bamenye YouTube channel ya Rerwema Solutions, bityo kugira ngo hatazagira video nimwe igucika. Ngaho gerageza gukora kuri iyi nzogera ya subscribe, inzogera ya notification, uhitemo tous all ibiganiro byose, kugira ngo uko dushyizeho video nshyashya ube uwa mbere mu kuyibona no kuyireba, ubashe kuryoherwa no kwinjoyinga ibiganiro byiza biba birimo. Imana rero iguhe umugisha igihe cyose uhinduye amateka y'ubuzima bwawe, ugatera intambwe ushyira rimwe muri aya mategeko cyangwa menshi cyangwa yose mu bikorwa. Iguhe umugisha utagabanije igihe wemera kubisangiza abandi nabo bakabikurikiza. Dufite intego yo guhindura byibura 1/5 cy'abavuga ururimi rw'ikirundi n'ikinyarwanda bamaze gukabakaba 40 million ku isi. Burya ntabwo ari ikosa Google yakoze gushyira mu ndimi ikoresha igashyiramo n'ikinyarwanda. Muzabirebe neza, rumaze kuba ururimi mpuzamahanga. Ubu Google izi ikinyarwanda, abantu bashakisha ibintu mu kinyarwanda. Ikinyarwanda kiravugwa hirya no hino ku isi. Niyo mpamvu mubona BBC ifite ishami ry'ikinyarwanda, radio ya mpuzamahanga y'Ubwongereza. Niyo mpamvu mwumva ijwi rya Amerika, radio yo muri Amerika ifite ishami ry'ikirundi n'ikinyarwanda. So bimaze gutera imbere, bimaze kuvugwa n'abantu benshi ku isi kurusha na zimwe mu ndimi z'ibihugu ahubwo byitwa ngo byateye imbere. Kandi kimwe mu biranga umuco wa buri gihugu, ikintu cya mbere kurusha ibindi mu biranga umuco cyangwa se akaranga ka buri gihugu, ni ururimi icyo gihugu gikoresha, cyane cyane ururimi kavukire. Ngaho rero mbijeje ubufatanye igihe cyose muzajya mureba Rerwema Solutions video, mukazisharinga, mukazipartaja n'izindi nshuti zanyu.
Imana ibahe umugisha, Imana ibongerere, ikuze ubumenyi cyane cyane, ikuze ibitekerezo muri mwebwe, kuko nibyo bibyara amafaranga. Ciao ciao, naho muri video y'ubutaha.